ndagusuje nkwifuriza ibihe byiza ndetse mboneyeho akanya kwifuriza ikaze wewe wese mu kubana natwe nkwibutse ko iyi ari Kigali News ukomeje gukurikira akaba ryo shakiro rukumbi ry'amakuru yizewe mu Rwanda kuri ubu bamwe mu bagiye bahura n'ibibazo bikomeye ndetse bitandukanye byo kwamburwa amafaranga yabo n'uwitwaga Munyaneza Thomas wari ufite ikigo cyitwa Tomtransfer bari gusaba urukiko cyangwa se bari gusaba ubuyobozi ko bwabafasha bukabamwenyuza. Mbese kumwenyuza aba bantu bashaka ni iki kintu baba bashaka? Mbese ibi ngibi abayobozi baba bivugaho iki? Mbese ibi byaba byaraturutse kuki? Mbese amakuru mashya agezweho kuri ibi birego bya Tomtransfer nayahe? Ibi ni ibikubiye muri amakuru twaguteguriye. Turagusaba ko wadutera inkunga uyu munsi ukareba munsi y'ikino kiganiro ahanditse ijambo subscribe cyangwa sabone ugakandaho n'akazogera kahazu kagakandaho kugira ngo ushimangire ko by'iteka ryose uzahorana natwe ko ndetse uzahorana nimero ya mbere mu kuzajya ubona ibiganiro n'amakuru tudahwema kugutegura no kukugezaho umunsi ku munsi. Reka dufate akaruko gato ubundi tuze tukuvire mu zine muzingo iby'ibi cyangwa se iby'aya makuru yerekeye Tomtransfer. Nongeye kuguha ikaze nk'ibisanzwe, iyi ni Kigali News ikomeje gukurikira. Iri ni ryo shakiro rukumbi ry'amakuru yizewe mu Rwanda. Dufashe kano kanya ngo dushimire cyane wowe wamaze kudutera inkunga. Mu by'ukuri uri umuntu w'umugabo cyane, ariko kandi nawe utaradutera inkunga wareba munsi y'ikino kiganiro ahanditse subscribe cyangwa sabone ugakandaho n'akazugira kazu kagakandaho kugira ngo wemeze ko uzahorana natwe by'iteka ryose. Kuri ubu mu Rwanda hongeye kumvikana inkuru cyangwa se hongeye kugaragara amakuru mashya ku byerekeye ikirego cya Tomtransfer. Iyi Tomtransfer mwibutse ko ari company cyangwa se ari ikigo cyari cyashinzwe n'uwitwa Munyaneza Thomas, aho yizezaga abantu kubagurira imodokari mu mahanga ariko zajya i Kigali akabafasha akazi maze akazajya abaha verisoma ya buri kwezi. Ibi byatumye abatari bake bamwizera, abandi banezezwa n'uko uyu mugabo azanye business, ariko nyamara ntago bigeze bamenya ko mu byo yateganyaga harimo no kuzabariza amarira adahora. Icyakora kuri ubu imanza zitandukanye z'abareze uyu mugabo ndetse na kampani yitwa Tomtransfer zaburanishijwe, ariko ziburanishwa uyu Tomtransfer adahagarariwe. Byagenze gute kugira ngo uyu Tomtransfer habe imanza ze cyangwa se aburanishwe kandi adahagarariwe? Ibi nibyo dukomeza tugarukaho muri aya makuru. Urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge rwaburanishije imanza 9 z'abantu batandukanye bareze sosiyete icuruza ikanakodesha imodoka yitwa Tomtransfer. Iyi sosiyete irashinjwa ubwambuzi bushingiye ku kutubahiriza amasezerano. Abandi basaba yuko imodoka baguze bazandikwaho byemewe n'amategeko aho kugira ngo bakomeze bazitunge zanditse kuri Umunyaneza, kandi nyamara uyu Munyaneza atanahari. Icya mbere cyaba cyabaye ni ukuba urubanza rwabaye ariko rukaba uyu Tomtransfer idahagarariwe n'umuntu n'umwe, ariko kandi bikaba bituruka ko iyi company cyangwa se iyi sosiyete yamenyeshejwe ariko ntishake kwitabira iby'uru rubanza. Umwe muri aba badese iyi company yitwa Uwimbabazi Pauline arega Tomtransfer kutubahiriza amasezerano bagiranye, aho yatanze amafaranga ngo bamugurire imodoka ariko bikarangira iyi modoka yashakaga itaguzwe ndetse ntanasubizwe n'amafaranga ye yari yatanze. Yasabye urukiko ko rwategeka Tomtransfer gutanga imodoka yagombaga kumuzanira cyangwa se ikamusubiza amafaranga yari yayihaye. Umucamanza yabajije impamvu aba batagiye kuregera urukiko rw'ubucuruzi. Uwunganira urega mu mategeko avuga ko nubwo bakoranye amasezerano batari bagamije ubucuruzi, ahubwo ko bagiranye amasezerano ashingiye ku gutuma Tomtransfer imodoka aho kuyimugurira
yarangiza akagenda akayigurira akayandika mu mazina ye, kandi uyu mukiriya yari yaguze imodoka kugira ngo ijye mu mazina y'umukiriya. Ingingo ya 81 y'itegeko rigena ububasha bw'inkiko iteganya ko urukiko rw'ubucuruzi ruburanisha mu rwego rwa mbere imanza zose z'ubucuruzi, iz'imari, iz'imisoro n'ibindi bibazo bifitanye isano nabyo byerekeye impaka zifutse ku masezerano y'akazi cyangwa se ku bikorwa by'ubucuruzi hagati y'abantu cyangwa se hagati y'ibigo by'ubucuruzi n'izindi mpamvu zigiye zitandukanye. Umucamanza yavuze ko rero kuri icyo kirego urukiko ruzabanza gusuzuma niba ikirego kiri mu bubasha bwarwo. Yapfundikiye iburanisha avuga yuko icyemezo cy'urukiko kizasomwa ku wa 7/2023 ariko hakazaba ari 8 z'amanywa. Usibye uyu waregaga iyi sosiyete, hari abandi batandukanye nabo bari gusaba ko imodoka baguze za kwandika mu mazina yabo zikava mu mazina y'uyu mugabo witwa Tomasi. Mubareze ikigo Tomtransfer harimo bamwe mubari barakoranye nacyo kibatumiriza imodoka ariko ntibazibone, abandi bakaba barazibonye ariko Munyaneza Tomasi wari uyihagarariye yari yaranze ko zabandikwaho burundu mu buryo bwemewe n'amategeko. Ibi byatumye izi modoka nubwo bari bazitunze bazitunga zitwa nk'iza Tomtransfer aho kugira ngo bazitunge zitwa izabo, kandi bari barishyuye amafaranga yose. Ubusanzwe iki kigo cyatumaga imodoka mu mahanga ku bantu batandukanye zagera mu Rwanda kikazibakodesha ku buryo kuri bamwe ryari ishoramari ryunguka amafaranga agaragara. Usibye ibi kandi byatumye abatari bake bizera iki kigo ndetse barakigana ku bwinshi, ubundi batangira gutanga amafaranga atandukanye nyamara batazi gahunda uyu Munyaneza Tomasi yari afite. Hari kandi n'abaguraga imodoka muri iki kigo kuko mu mirimo cyakoraga harimo no kuzigurisha, ariko bamwe mu baziguze bagaragaza imbogamizi z'uko ubuyobozi bwa Tomtransfer butigeze bushaka ko izi modoka zibandikwaho mu buryo bwemewe n'amategeko. Mu manza iki kigo cyarezwemo mu rukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge ku wa 2 itariki ya 21/2023 haburanishijwe iz'abantu 8 bareze Tomtransfer basaba ko urukiko imodoka baguze nazo zabandikwaho byemewe n'amategeko. Abo bose bahuriye cyangwa se bahuriye ku kuba imodoka baguze na Tomtransfer bazifite, ariko bakaba ibyangombwa bafite atari ibyabo cyangwa se bitabanditseho, ariko bikaba bitarashobotse ko baziyandikishaho mu buryo bwemewe n'amategeko. Imanza zabo kandi zaburanishijwe Tomtransfer idahari cyangwa se itanahagarariwe kuko iyi kampani cyangwa iyi sosiyete yagiye imenyeshwa mu buryo butandukanye ariko ikaba itarigize igira ikisubiza na kimwe cyangwa se ngo ibe yagira ikivuga kuri uru rubanza. Mubareze harimo abantu batandukanye barangajwe imbere n'uwitwa Ntirandeka Hamisa Honete, Nduwayo Janessa, Shema Jile, Sahaha Smeo, Hategekimana Yazidi, Chimimana Teogene n'abandi batandukanye basaba urukiko ko rwategeka izo modoka baguze na Tomtransfer zikabandikwaho mu buryo bwemewe n'amategeko. Bamwe muri bariko banasaba urukiko ko rwazanagena n'ibyagendeye mu gukurikirana izi manza birimo igihembo cy'avoka ndetse n'indishyi. Urukiko rwavuze ko icyemezo cyarwo kuri izo manza zitandukanye kizatangazwa ku wa 7/2023. Nubwo kandi aba bareze ibirego kuri Tomtransfer byo ntibyigeze bihagarara kuko byakomeje kwiyongera umusubirizo. Ubundi Tomtransfer yatangiye gukorera mu Rwanda mu mwaka w'2019 aho yafashaga abantu batandukanye bakeneye gukodesha imodoka by'igihe gitoya, iyi sosiyete ikazibatiza ndetse n'abashaka kuzigura ikazibatumiriza mu mahanga.
Kuva muri Gicurasi 2022, abantu batandukanye batangiye gushyira mu majwi iki kigo bagishinja kubariganya, aho bamwe babaga batumije imodoka bagaheba cyangwa se abazikodesha rimwe na rimwe bakabeshywa hanyuma ntibazihabwe kandi baramaze kwishyura. Byaje kugeraho maze aba bantu batandukanye baza kwitabaza urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha Libu, ariko nyuma biza kumenyekana ko Munyaneza Thomas watangije iyi kampani yamaze gutoroka igihugu kubera ibirego byasaga miliyari 2 z'amafaranga y'u Rwanda uyu mugabo yaregwaga. Guhera icyo gihe abantu batandukanye bakomeje kujya mu nkiko kurega uyu Tomtransfer, bamwe basaba ko basubizwa amafaranga yabo bagiye batanga hanyuma ntibahabwe imodoka yagombaga kubatumiriza cyangwa izo babaga bakodesheje. Ubwo kuwa 21 Ugushyingo 2023, ni ukuvuga ngo ejo hashize, haburanishwaga imanza z'abantu 9 bareze iki kigo mu rukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge. Ku rundi ruhande hari hari inama nteguza rubanza rw'uwitwa Rurangayire Christian, nawe waregaga iyi sosiyete. Mu mwaka w'2022, Libu yari yatangaje yuko yakiriye ibirego birenga 90 by'abantu batandukanye baregaga Munyaneza Thomas ndetse na Tomtransfer ibyaha 4 birimo kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya, guhimba no guhindura inyandiko cyangwa se gukoresha inyandiko mpimbano, ubuhemu no gutanga sheki itazigamiye. Kugeza ubu ariko Tomtransfer yamaze gufunga imiryango ndetse ikaba itagikorera mu Rwanda. Ikikomeje guhangayikisha batari bake, cyane cyane mu bari barayobotse iyi sosiyete, bababazwa cyane no kuba bamwe batunze imodoka zitabanditseho, bisobanuyeho ko izi modoka atari izabo ndetse saha ku isaha umuntu wese yaza akazibambura. Uretse ibi, bababazwa cyane n'amafaranga batanze, bamwe ntibagira ikintu na kimwe babona haba imodoka cyangwa se nibura ngo basubizwe amafaranga yabo. Ibi bituma abatandukanye basaba inzego z'ubutabera mu Rwanda ko zafatira umutungo wose w'uyu mugabo maze ukagurishwa, wamara kugurishwa maze aba bantu bakishyurwa amafaranga yabo, ngo kuko bitabaye ibyo bamwe muri bo ngo bazakomeza guhangayika ndetse no guhura n'ibibazo bitandukanye. Aya niyo makuru mashya agezweho kuri iki kirego cy'abareze iyi Tomtransfer. Iyo ni Kigali News ukomeje gukurikira ishakiro rukumbi ry'amakuru y'isewa mu Rwanda. Turagusaba ko wadutera inkunga uyu munsi ukareba munsi ya kino kiganiro ahanditse ijambo subscribe cyangwa sabone ugakandaho n'akazugera kahaza ugakandeho, kugira ngo ushimangire ko by'iteka ryose uzahorana natwe, ko tuzahora uri nimero ya mbere mu kuzajya ubona ibiganiro n'amakuru tudahweme kugutegura no kukugezaho umunsi ku munsi. Nimukomeze mugire ibihe byiza kandi muhahe muronke.